Icyo nzi cyo sha, uriya mukobwa azicuza icyamuzanye. Ngera ku masate, ariko ndarara i Kigali uyu munsi, njya kuri ibyo akabije yigeze aho muri uwo murwa, numva bavuga ku cyamamare. Umva, ngomba kwishushanya ngasenga, kuko no mu rusengero ngomba kuhabona imizigo, kuko icyanzanye. Ashaka kunturukira ku gisize, kandi ibyo umukobwa wawe yankoreye birahagije. Karinjiye i Kigali kureba karuhije tu. Ariko bwamwa ko ngeze mu isantere, ntabwo nagenda nsamuye. Iyi santere ntabwo nabura ahantu ndasamura rwose. None se Bukodeni, ko nagiye kuri wa musego wa matera ngiye gushaka ya mafaranga twari kuzagura imbuto yo guhinga, nkaba nayabuze, ubwo aho siho Diane yaba yarakozemo itike agenda? None se ubwo uririrwa ubaza? Ubwo urumva yaragiye akayasiga, kandi yaragiye iyo ngiyo za Kigali iyo ngiyo, ukeka ko ari hafi aha ngaha, ubwo yaba yaragiye n'ikiza? None se ubwo turabigenza gute? Mama Diane we, mama yanjye, nta kundi nyine, njye ndumva twashaka uriya muntu ushinzwe ibintu byo gutubura mu kagari kacu, akadukopa imbuto, hanyuma tugahinga, twazeza tukamwishyura. None se twabigenza gute? Twarara ihinga se? Aba bana se twabaha iki? Twabaha iki koko? Ibibazo bibaye icyenda, umwana turaje ihinga neza neza. Mwana yanjye, ubu ngubu utazizi narashatse, azi narabyaye, ariko Reka nze nta njye kundi. kureba ko uwo mu Diane. Narakubwira wowe n'uriya mukobwa wawe, sinzi ukuntu rwose uriya mukobwa wawe ibintu uba umugira nako simbizi. Reka nkureke. Ariko mama Diya, ubu umbwira ngo umukobwa wanjye, uriya mukobwa wanjye ahubwo navuye iwacu umetse ku buryo wambwira ngo umukobwa wanjye, ubu se ubu ngubu ntabwo ari imfura yacu twembi? Utamuheka se? Ubu ngubu ibintu uba umukorera, ubu se urabona ataturaje hinga abandi barahinguye? Ariko mama Diya, rwose nawe reka nkubwire, kandi nawe wajya unyumva, ariko ubundi ubwo kuba ugiye utanumvishe ikibazo dufite, ni uko nyine nta kibazo, jya untererana. Ariko aha twajyaga tuhanywera icupa sha. Yemwe yemwe, yego ye, ndimo ndajya i Kigali, ariko nshaka kugenda nishe inyota sha. Bona nibi ndavuga, gacuma nk'aka tugaruka kera pe. Reka manza n'umubundi nza nkandagire ngere i Kigali, njye kureba akaruhije ibyo arimo i Kigali. Ndagenda nishe icyaka. Hari umuhungu ugomba kuza kundura akajya kuhanyereka neza. Wumva. Ubundi rero nakera nakare nta muntu ujya ku rugendo atabanje gusaba. Kare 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 kare, ntakundi burakaruhije i Kigali kumara ikiko, ariko ningerayo aho ndamusanga. Genda mukunguza agacuma pe. Kigali ntabwo agacuma. Genda karuhije, warahombye rwose, warahombye, warahombye. Ubu nk'iyi mba nicaye ubumwe, akaruhije i Kigali kumwe nandiko, ariko hari abahungu bacu numvise baturongereyeyo, wasanga bari kumwe nabo. Inzara y'uyu mujyi iratemamara wallahi. Sasa uriya mu mabuja yaduhaye ndayimaze, ndicuritse, kandi nabonye akazi yaduhaye kari akazi. Kuva yaduha akazi nta kazigo na kamwe ndibikaho, ubu ntazamezana ubu ngubu. Barampamagaye, ndongeye ndarinda gaswa. Umva, akazigo, reka nkubwire, uramutse ubaye nka cya gihe mwana wanyujije uha umpagaritse muri gare umunsi wose, twabyenga iminyagara, twabyenga iminyagara, ndakaba umushi inzu 2 minutes nkugezeho, 2 minutes nkugezeho. Aya mama Diane, mama Diane, kuvuga ni ugutaruka, igihe ni ukubaza. Urashaka kuntorokera kugeza se kandi? Oya, ntabwo Ibyo umukobwa wawe yankoreye birahagije. Oya, mama Diane. Turayihinga, amafaranga y'imbuto Mama Diane, arayajyanye. umutima wanjye wakomeje kumbabaza, wakomeje kundya, wakomeje kundya. Iyo ngiyo za Kigali, icya mbere siho mvuka, nta nubwo nawe ariho mvuka. Katasanze kaka we, katasanze ba nyina wabo, akaba atasanze ba nyirarume, aho i Kigali ari kwande? Sinumvise se ngo wa mukobwa wo kwa Kadiriva ngo niho aba, na wa wundi Rosine ngo niho aba, n'abazamera nk'uko n'abandi baba, dore ko abagabo n'abakobwa babo nabwo ubwaho. Ariko mama Diane, watuje nkakubwira. Mama Diane, watuje koko. Genda Pasikari, genda Pasikari, wabona. Ariko sha, reka nere gukererwa. Reka nshagaguzeho nibiba ngombwa nkajyana, kuko nihuse i Kigali ntiruhari, kandi bya bimodoka byaho biba bihinda bihinda bihinda, njya mbona ku mateleviziyo, yaza kuza kumpitana. Umusore. Natasanga ahangaha rurema, ubu busigo nabwo buzakoraho rwose. Ubu kuko aho nirukankiye nkiruka, igihe kikaba cyari gitakaye muri iyi kaburimbo, akaba yambwiye ko musanga. Ubu ngubu ari hehe koko? Kandi ubu buzigo buzadukora, ariko nicyo cyanzanye, nicyo cyanzanye, ngomba kugikora byanze bikunze. Ahantu nakuye taci imeze gutya, shaka akazigo nako karakarahemba, karakajya mu ijoro. Ngomba gukora icyanzanye byanze bikunze. Cyangwa wasanga ariko ndagera byanze bikunze. Ariko ndagira za modoka zabo zigongana zije, ndazikira ko za imodoka zidakira. Ariko ndakomeza, ndakomeza, iyi nigerayo. Nakunze Kigali, nabaye i Kigali. Nakunze Kigali, nabaye i Kigali.